William mu ngamba zo kwagura umushinga we w'ikinamba. Hagati aho, ingaruka zo gutinda gutangizwa ishuri zikomeje gukurikirana abana bo kwa Pascal. Ni urunana. Koko ubwo nagushimisha ubwo ko ugiye kwiga muza? Nyine no kwiga ni byiza, ariko icya mbere ni uko ncitse mama. Mwebwe ntimuzi mama wacu. Arakubwira ngo kora iki, hashira akanya ngo kora kiriya, watinda gato akaba aragukubise cyangwa akagutuka. Ndumva ameze nka nyogokuru. Nta muntu uzi gukoresha nka mama. Uzi ko umuntu akora guhera mu gitondo akageza nimugoroba atararuhuka? Siko bimeze kaze. Iyo mbonye bikomeye ndamucika. Wowe uri nkanjye, iyo mbonye imirimo ibaye myinshi ndatoroka nkigendera. Ubwo rero murumva ko ishuri rimbereye ubuhungiro. Guhunga imirimo. Ugomba no kwiga rero muzara, ibyo guhunga imirimo ntuba ari byo ushyira imbere. Ubwo tubonye abana bashya rero ikipe igiye gushyuha. Kaze ndamuzi, njya mubona ku kibuga z'amacenga. Mu macenga ndi uwa mbere. None se muza, kuki wowe na musaza wawe mwambaye imyenda ibaruta? Uzi ko nari nabibonye nkicecekera we. Wagira ngo muzara yambaye ijipo ya mama we. None se ko ariyo papa yatuguriye? We, guseka abandi bana ni bibi. None se wowe urabona bidakabije nara? Igikabutura cya Kazehe kimeze nk'icy'abasaza. Uvuze ngo iki ngo nduti? Ubwo ibyo uvuze wabisubiramo? Ntiduseka kuko papa yayiguze abishaka kugira ngo tuzayambare kugeza turangije amashuri abanza. Kwambara umwenda imyaka 6 izaba yarabasaziyeho. Ariko rero twe mama yatubujije gusekana. Ahubwo dukwiye kubahimba amazina. Hazagira ingegera yibeshya impimba izina, nzayikura iseri ry'amenyo. Ibyo birabujijwe kaze, ibitutsi ntibyemewe. Ahubwo se ubwo ninde yise ingegera? Iyo umuntu agukoshereje ntumutuka, ntunamukura amenyo nk'uko ubivuze, ahubwo ubimenyesha mwarimu akamuhana. Urumva kaze? Uzi uko umanuka umusozi umuntu akamenya ko ari wowe kubera ibi rusaku n'imyotsi bushobo. Uratangiye sha William, uratangiye ndakuzi. Urakabije rwose kwangiza ibidukikije n'ibyo bimoto byawe. Yego ye, ariko ye niko se sha, abako nari nkikuzaniye rwose ngo uyoze nkaba mbona ufite igikamyo rwose ndabigirane. None se amaso ntaguha busho, nawe urabibona ko nta mwanya mfite rwose. Ndabibona. Ubu se ko nta nayogereza mu muhanda ko byaba ari bibi ndabigenza nte William? Ariko se wakwihanganye kaho ndangiriza koza iyi kamyo ndi bwoze iyo moto yawe busho. Ariko se sha, oya, aho kugutegereza sinakwemera rwose nkajya ku kindi kinamba, wenda niyo banca amafaranga menshi William. Yewe amenda rwose waba untinza pe. Ariko se busho, ubu umuntu nkanjye w'inshuti yawe, umukozi wawe ugukorera neza, ugiye kuncishaho amafaranga kweri? Oya, si ukugucishaho amafaranga, ariko ngutegereje rwose byakwica gahunda yindi mfite rwose William, byantinza pe. Mbabarira ayo mafaranga ntancike busho, ndakwinginze basi. Ariko se ubu nice gahunda y'umuntu ushaka kumikiraka rwose, ntekereze igihe urangiriza koze urwo rumodoka koko William? Nk'isaha imwe busho, ugenda uhure n'uwo muntu, urasanga rwose umwanya wo kogerezamo iyo moto yawe wabonetse. Wa mwana rero nubwo rwose wihangiye umurimo, nta buryo nta n'ubushobozi pe, njyewe ndabivuze. Oya, wenda nta bushobozi bw'amafaranga mfite, ariko mfite mu mutwe busho. Ubu ikibazo mfite mpise nkibona kabisa, kandi ndagishakira igisubizo vuba aha rwose. Ni ikihe se ufite? Ubundi se wanakimenya bwo ugiye kugikoraho iki? Yego, ni ahantu hato, kandi ubu none mpise mfata icyemezo cyo kwagura ikinamba cyanjye rwose. None se uzacyagura hehe ko n'ubu ntanga ari mu gishanga sha? Nzi uko nzabigenza busho, kuko ntarebye neza nabura abakiriya kabisa. Niko se sha? Ubwo waba ufite uburenganzira bwo kugira ngo rwose ugire icyo ukora mu gishanga? Uburenganzira bw'iki? Bwo gukoreramo imirimo nk'iyo ushaka gukorera mu gishanga. Mbabarira busho, icyo ndeba ni ukwihangira umurimo nk'uko bahora babitwigisha, ibindi wapi kabisa. Yego barabibigisha, ariko iyo babigisha kwihangira imirimo ntibababwira kwihangira yangiza ibidukikije rwose, nawe urabyumva. Vana ayo masomo yawe hano muze. Nese uba ari njye wishakishiriza ubuzima, nawe ugenda kuri moto itumura ibyotsi bihumanya ikirere, ninde wangiza ibidukikije? Uvuze ngo ikisha? Nta n'isoni. Mvuze ko ntawe uzaza kumfata anyuze kuri wowe, Ufite ikimoto kigenda gihumanya ikirere. Ahubwo se Busho, ndakumva. Nka enjeniyeri, my boss, my friend, si wamfasha kwagura iki kinamba cyanjye? Jyewe? Wowe nyine. Jyewe? Kandi nzaguhemba utagira ngo ni serivisi y'ubuntu ngusabye. Yewe mwana, ese ni wowe muza? Njye tica. None se ko wasohotse mu ishuri? Niko kutari kumwe n'abandi bana mu itsinda kandi n'abasigiye imyitozo nkanabasaba kugufasha? Njye ntabwo nabishobora. Ni ibiki utashobora se ngo ngufashe muza? Kuguma muri ririya shuri. Kuki? Banzanye mu ishuri ritari iryanjye. Kuki muza? Niko bakuzanye mu ishuri ritari ryawe gute se kandi? None se turiya twana kuko abana biga mu mwaka wa mbere niko bangana muza. Niyo mpamvu no mu ishuri ritari iryanjye. Niba ari ikibazo cy'amasomo akomeye, uhumura tuzagufasha rwose muza. Icyo ugomba gukora ni ukudasiba gahunda nzamura bushobozi, sibyo? None se kwigana n'abana nduta? Muzana se ko ari uko wagize ikibazo cy'ubukererwe, icyo rwose ni ukucyihanganira. Banjyanyemo tungana bo mu wa kane cyangwa mu wa gatanu se nkigana narinda. None se urashaka gusimbuka ugahita ujya mu mwaka wa gatanu rero? Yego niba tungana. Oya, hari indi uvuga rero, bafite aho bahereye, bafite n'aho bageze, sibyo? Nawe tugomba kugufasha kugira ngo uzagere aho bageze, urumva? Tica we ntumva ikibazo mfite. Kwigana n'abana bato cyane nicyo kibazo mfite. Ikibazo cyawe nacyumvise muza, ariko nta kindi nagikoraho uretse kugufasha uko nshoboye kumva neza amasomo wiga, nibyo bizagufasha kwimuka hanyuma ukabashyikira nabo ukagera mu mwaka wa gatanu nkabo. None se ko hari abana batangiye kunsereza no kunyita nyogokuru? Ngwiki? Njyewe rero sinshaka ko bakomeza kunyita nyogokuru, sindi nyogokuru wabo. Niba ari ibyo ntitahira. Oya, ntabwo wareka kwiga. Urabizi, ngwino tujye mu ishuri, ngwino tujyane rwose. Abo bana turabaganiriza, tubabwire ko ibyo bagukoreye atari byiza, urumva? Ariko ntabwo ugomba kureka kwiga. Hari utumvise itsinda abarizwamo? Ngaho nimwihute mujye ku meza, mugaruke mwihuse mukore uwo mwitozo. Ariko rero njye mfite ikibazo mwari. Ngwino mbaze ndagusubiza Nara. None se kutambwira ikibazo ufite Nara? None se buri ibyo mwankoreye ni ibiki tica? Ni ibiki se Nara? Njyewe kungira umuyobozi w'itsinda. Ntabwo bigushimishije se? Njyewe? Wowe Nara. None se buriya ndabishobora? Njyewe ndashobora gusobanurira abantu iyo nkuru nandutiye na Keza na Munezero. Nabiguhaye kuko nzi ko ubishoboye. Nifitiye ubwoba bari bumbwire ko nanjye ntabishoboye. Njye rero nka mwarimu wawe ndabizi ko ubishoboye, kuko utigeze usiba gahunda nzamura bushobozi. Kandi uko wazaga wiga gushyizeho umwete, aho udasobanukiwe ukabaza, aho ugeze mu isomo ry'Ikinyarwanda nawe ubu wafasha abandi. Mfite ubwoba ko nari bubishobore. Ndahari ntugire ubwoba Nara. Ubu gusoma umwandiko mukawumva mugakora imyitozo nibyo ufitiye ikibazo, kandi imyitozo nabahaye ubushize warujuje. Umbe hafi bitananira. Humura ndahari hafi Nara. Ngaho jya kurya udatinda ugasanga byashize. Ariko rero Kankwa, hari amakuru ngufitiye rwose kandi meza. Amakuru arebana n'iki Busho? Uzi ko nakuboneye ikiraka. Yewe matata we, urakoze cyane Bushombe we. Cyashyushye rwose. Rwose ndagukunda. Wamboneye akazi he? Yewe nakabonye da. Urumva? Bakampaye ariko ngiye nka engineer rwose numva sinakakora. Niba wumva bagakora rwose umbwire. Yewe nyumvira Bushombe di, kandi angire vuba ahubwo. Umuntu utanga icyo kiraka se uramuzi? Ni William. Aka nakumiro noneho. Ariko se ubwo usetse iki? Baba tata we William. Ubwo se usetse ko azara ka William? Niko se Busho. Kandi kariya kana ngo ni William kakanyonzi, urumva kamikira kakimeze gute? Ko ni wabo bihingira ntari nabona bahingije. Buriya rero rwose nanga ko upfa kugaya. Ubu se tuvuge kutazi ko William yashenze ikinamba? Ndabizi. None urumva arashaka kwagura ahantu nyine abakiriya be bazajya baparika ibinyabiziga baje kogesha. Ariko mana buriya se hariya hantu azahagura ati? Azahagura. Icyo ashaka ni ugutunda itaka, mbese agatsindagira igipande kimwe, noneho imodoka zikajya ziparika aho ngaho, igipande cy'igishanga nyine. Uzi ikibusho? Apupupupupu, ako kazi ntako nshaka. Murashaka kurunda itaka mu gishanga? Sinjye ubishaka ni William. Ubundi icyo nkoze ko kumushakira umukozi wo kubikora, urumva agiye ikosa ryanjye ari iriya. Babimuhereye uburenganzira se? Ibyo byo simbizi rwose. Ewe sinaba narakize amakosa njye na Rangwida twakoze umunsi dutwika imbagara tukenda gutwika umusozi ngo nongere. Ariko se Kankwa, ubwo ibyumva bihuriye n'ikiraka nkurangiye koko? Birahuye kuko byombi ni ukwangiza ibidukikije busho. Icyo gihe umuyobozi yatubwiye ibikorwa bibujijwe, harimo no kumena ibitaka mu gishanga ugamije kwagura ubutaka bwawe, bimwe Mugisha yigeze gukora byo kubaka ikiraro mu gishanga, kumenamo amacupa ya plastique n'ibindi. Ese ariko rero ibyo uvuze njye ndumva ntawe bihuriye n'ibyo William ashaka byo kwagura mbese aho akorera umushinga we, gusa urumva bihuye. Nyamara ibyo mvuga ndabizi. None se buriya butaka ni ubwa William? Oya si ubwe, ariko n'uburi nta nyirabwo wundi waza kumagarara hejuru ngo amubuze gukora ibyo ashaka gukora. Yewe nubwo nkeneye amafaranga bwose sinshobora gufasha William ayo makosa busho. Ariko we nta makosa. Nabonye nyira gutwika imbagara Alphonse atangiye kunjyana ku murenge nziza kumena ibitaka mu gishanga nako kwangiza ibidukikije. Umunyafurika. Kutatashye se kandi Nara? Nari ngutegereje ngo ngushimire tica. Urakoze kunshimira, ariko kugufasha muri gahunda nzamura bushobozi ni inshingano zanjye Nara. Sinari nzi ko nshobora gufasha abandi bana mu Kinyarwanda bakabyumva kuriya. Nta mpamvu yo kwisuzugura. Ubu isomo ry'Ikinyarwanda uraryumva neza, ni ugukomereza aho kugira ngo utazasubira inyuma. Ntabwo nzasubira inyuma, kandi sinzasiba gahunda nzamura bushobozi binturutseho. Ni ugukomeza kwita ku Kinyarwanda ukanashyira imbaraga mu Cyongereza n'imibare. Humura nabyo bizaza. Icyongereza ndagerageza, ariko imibare yo menya ntazayishobora. Ubu umaze kukumenya Nara. Amasomo yose wiga uyashyizemo imbaraga, ntusibe gahunda nzamura bushobozi, wayatsinda neza. Nanjye ndashaka gukora ibishoboka byose, amasomo yose y'ibanze batubwira nkayasobanuza nkayatsinda neza. Yego rwose. Ikinyarwanda, imibare n'Icyongereza nushobora kubitsinda neza, n'andi masomo asigaye uzayatsinda. Yego. Kandi rero ntugomba gusubira mu masomo ari uko ugeze hano gusa, no mu rugo no gukora imirimo baguha vuba vuba, maze ugashaka n'akanya ko gusubira mu masomo yawe no gukora iyo mirimo yo mu rugo. Ahubwo mfite icyifuzo kandi cyamfasha mu isomo ry'Icyongereza tica. Icyifuzo kimeze gite Nara? Mbwira. Cyo kuntirira igitabo cy'Icyongereza kugira ngo nimbona akanya njye nisomera inkuru nkore n'imyitozo. Ibyo nabyo ibitabo by'Icyongereza turabifite rwose. Ni ukuntirira. Uzagende mwarimu Mugisha gutiza igitabo cy'Icyongereza cyo mu mwaka wa 3 nta kibazo Nara. Mwarimu Mugisha? Ejo uzanyibutse nkwandikira agapapuro ko kugutirira icyo gitabo. Ubwo mwarimu Mugisha ntumuzi koko? Urumva ntamuzi nte Nara? Ndamuzi neza rwose, niwe ushinzwe biblioteke. Ko wagira ngo ntiwibuka ko mwarimu Mugisha adapfa kurekura igitabo tica. Humura humura. Ubona natinyuka kumuhinguka imbere mutira igitabo n'ukuntu ubushize yatubwiye.